Simon Eliezeri utuye mu kagari ka Kigarama umurenge wa Gishita mu karere ka Karongi tumusanze mu murima we ahingamo imbuto zitandukanye zirimo amaronji indimu imyembe amapapayi n'ibindi avuga ko ari inshuro ya mbere asaruye umusaruro w'imbuto kuva yazihinga mu myaka ibiri ishize ubukaba maze kumwunganira mu iterambere ry'urugo rwe kuko abona n'abaguzi baza kumugurira ku isoko Mabonye yuko hariho imbuto nubwo twasaruye kandi ari mu gihe cy'impeshyi ariko n'ubu urabona ko wabona mu imbuto zo kurya abana barazikoresha kandi tubasha no kuzigurisha tugakuramo amafaranga tukaba twatangana mituweli ukagura n'ikindi ukeneye ibi uyu muhinzi avuga ko abihuza na bagenzi be barimo Nzayinambaho Elade ukora akazi ko gutubura ingemwe z'ibiti agahinga n'imbuto avuga ko mu myaka ibiri abimazemo amaze gutera imbere kuko ubu asigaye yibarira umushahara w'ibihumbi 250 by'amafaranga y'u Rwanda ibicyo bitumarira cyane cyane muri aka gace duherereyemo kera wasangaga kugira ngo tubone ingemwe z'ibiti by'imbuto tujya za Kigali niho byakoreraga akenshi na za Muhanga ariko aho twatangiye kubituburira nibura abahinzi hari nabo batazi ibyo ari byo ese bibaho ariko iyo batangiye kubibona bituma muri aka gace dutuyemo abantu benshi bashobora guhinga ibiti by'imbuto bitanga umusaruro mwiza ubu bumenyi mu guhingiza imbuto aba bahinzi bavuga ko babukuye ku kigo cy'amashuri baturanye kigisha ubuhinzi kuko aricyo kibagurisha ingemwe z'ibiti by'imbuto batera ndetse kikabaha n'ubumenyi mu kuvugurura ubuhinzi bwabo nk'uko bisobanurwa na Sibomana Pascal umukozi muri iki kigo Komunote yungukira cyane kwibi bikorwa byose dukorera hano haba Green House haba ndetse n'ibindi bikorwa by'ubuhinzi tugira hari abaturage benshi baza kwigira hano hari n'umuturage wegeza za hano arareba inyanya nka gutya aravuga ati bitinde bitebuke nubwo ntarabona amafaranga ariko ntago nzapfa ntaguze Green House acyura uwo mugambi akurikije n'umusaruro abona Akomeza avuga ko kuri ubu batangiye uburyo bwo gukangurira abaturage kwitabira ubuhinzi butangiza ibidukikije bukorerwa ahantu hato kandi bugatanga umusaruro mu buryo buzwi nka Green House aha hahingwa inyanya zo mu bwoko bwa Monte Azulu ku biti bigera kuri 80 byatewe kimwe kera ibiro by'inyanya biri hagati y'ibiro 15 na 20 nkuko nabibabwiye umusaruro muri Green House ni munini cyane ugereranyije no kuba umuntu yahinze hanze uri kureba dufatiye nko kwiki giti kimwe iki giti kimwe gishobora kwera hagati y'ibiro 15 na 20 abahinzi baturi iki kigo kigisha ubuhinzi bemeza ko bahungukiye ubumenyi butandukanye mu kurwanya imirire mibi ndetse bagasagurira isoko kuko cyakomeje gutubura ingemwe z'ibiti by'imbuto n'ibiterwamo amashyamba babigurisha abaturage Fredy Ruterana mu karere ka Karongi